Kabanza ukamaremo n'aka ngaka. Kaba hari igihe abana batoragura amacupa bagatangira kukanywa. Nta kibazo buriya man. Banza ukamare, kandi abana inzoga si nziza ku bato. Ariko nubwo nayinyweye numvaga nshaka akandi. Nagashakaga. Umuntu unyweye ikibingo yose. Ntayimaze, nta kantu wabona. Iki kijugunye nta kintu kimaze. Ariko man, sinzi ibintu bitangiye kumfata mu nda. Ni uko utamenyereye kunywa inzoga, nta kibazo. Ayiwe, wowe. Rega ndi kumva biri ko Ni uko utamenyereye kunywa inzoga. Oya man, mu nda ari kundya we. Man, sinzi ukuntu biri kungendekera nyine. Hoye. Ndi kumva mu nda Ni hari uko kundya. utamenyereye inzoga, ibyo nta kibazo. Uba uryamye gutya. Mu nda hari kundya man. Hoye. Man, baba we, mana we. Hoya. Izi nzoga si ubu inzoga kiri kundya Ntabwo ni ubwa usanzwe mbere unywa ndi inzoga, ntabwo usanzwe unywa inzoga. Ndayinywa man. Ariko nyine mu nda ndi kumva amara atangiye kugira ngo sinzi ikintu kiri kuyafata. Ibintu biri kukuruma. Biri kunduma. Biri kunduma, Inzoga, dore icyiza cy'izi nzoga, inzoka zo mu nda zose ubwo ziri gupfa. Inzoka zo mu nda ubwo ziri gupfa. Oya man, Ni ndi inzoka kumva- ziri gupfa, we ntugire ikibazo. Ndi kumva no kuvuga biri kwanga man. Izi nzoga ziba zimeze nk'umuti. Aya man, mu nda ndi kumva wagira ngo birimo birajyana. Ubu ngubu Birimo nta biranga. nzoka, si warwaraga inzoka? Yego man. Ntabwo uzongera kuzirwara. Aya man. Izi nzoga zivura inzoka. Ahubwo buriya bibaye byiza si watahara ubuse ndagerayo. Ushaka gutaha? Ndashaka gutaha man, mu nda haranyishe byatari pe. Ni inzoka, ubwo ngubwo inzoga ihise izihahamura. Iyo utamenyereye inzoga, Man, hari ukuntu igera mu nda, inzoka noneho inzoga igahita izikanga, zikagira ubwoba. Ndokotse uyu munsi pe. Zigatangira kukurumagura, ziri gusambagurika. Ntabwo Ubwo ziri nzongera gusambira kuzinywa. mu nda. Sinzongera kuzinywa, ubu ni ubwa mbere n'ubwa nyuma tu. Mu nda hanjye man, wagira ngo barimo barakata n'icyuma Yose pe. mwana, dutahe ujye kuryama. Man, wamperekeje se ahubwo ko byaba byiza? Sha, dutahe ujye kwiryamisha. Sha man, Witonze nze maguru. Man, bati no kugenda biri kumva biri kwanga, mu nda hari kunywa. Nose harya iwanyu ni? Hariya ruguru yo kwa Anatori man, ruguru yaho kwa Anatori, ruguru yaho ukazamuka niho ruguru. Ubu se hari kukurya cyangwa n'ibyo uri? Oya man, mu nda haranyishe byatari. Nkuzanira indi, ninkuzanira indi urayifitiye? Ntabwo nayinywa, ubu ndenda gupfa maze sinzi. Cyangwa nuko wayicaye. Oya. Wasanga yanyuze mu kabuno. Oya man, mu nda hari kundya. Ubwo yanyuze mu kabuno. Oya, Kandi man, iri oya. turyane hakokeye. Ndi man, mu byo kwanga. Haguruka. Ugire ngo Rwose ndaguterura ngo ushobore ariko se ha. Hasi man. Man, duhaguruke. Oya, buriya ndi kumva birimo. Ahubwo se none se Biri kwanga, man. Ha. Mu nda hari kundya we. Wowe. Mfasha, mfasha. Gira imbaraga. Mfasha man. Wikwigagaza. Man. Gira imbaraga, ariko mu maguru yakinga akomeye. Mfasha. Tugende, tugende neza. Ugende man, ariko biri kwanga. Oya, nta kibazo, urakira, urakira bityo ihangane. Mu nda biri kwanga.